Ni umwari uriboye asobetse ubwuzu bwiza ubwira umurava bwitonzi iryijigije ryitabuye umucyo. Indoro nziza imuranga mvugo nseko butwari bihuruza benshi beza iryijigije ryitabuye umucyo. Asiba guhemuka yizihiye umutware ngo rukundo urwo rutazima iryijigije ryitabuye umucyo. Umuhamirizo hirya hino dushima umwari wuje ubutwari uwasigasiye ubusugi iryijigije ryitabuye umucyo. Mu mitego mutindi yashibukaga mu basore bisumizi baroraga basibanira ubwiza bw'iki kirezi iryijigije ryitabuye umucyo. Birahiraga iki kirezi kirize bose basibana yarinze rukundo ahamana bupfura iryijigije ryitabuye umucyo. Ntiyabaye muvugaburimi ntiyahemukiye urukundo uru rutahwemaga kumusabira iryijigije ryitabuye umucyo. Ipfundo ry'ubuzima bwanyu nzira nziza iryoshye mvuze ko mutariho sinabanyometse ntimwariho n'impamo nibwo muhamye ibi bihamye ibiri ntenya zishyitse ubu rushyizwe mu byimbo. Ubu ubayeho inosa uramwujuje irage mushyitse mwembi bitavugwa ko iyi ntambwe muteye ije kuzuza izo mufitanye bimwe twabonaga tugashidikanya nibyo bisohoye aha turi. Genda iwe karabo keza ukunda ushime gihozo cyiza ugende urata imihana yose ko wamubonye ubaruta bose uyu ugutera kunezerwa musore ugutera akanyamuneza nimubarebe uko bizihiwe. Genda iwe kanyana keza yarakurebye aragusubira utambutse arahindukira gushima neza ati dore umukobwa utagira uko asa w'imico myiza izira ikizinga ukwiye inosa umusore utiziringa. Genda iwe mu mararungu utahe iwe hazira irungu mwibanire mu bukungu bw'imitima yombi izira agakungu mukungahare mugwize mubyare mwaguke mugwire. Mu dutama twiza twawe tumwe numvaga umuyagira mu tugambo tunyuze yombi dusobetse urukundo wamubwiraga twatumaga nsega iteka ngo mube umwe irage ntuvuge. Wagiraga uti kabeho musore uzira gusumbwa kabeho turamire mu rukundo njye ngukunda urudakumirwa kabeho munezero uzira ubusembwa kabeho ubereye njye ugukunda. Tuza tubane iteka nkurerere nshire agahinda nkundwe nawe nkeshe ubumuntu. Mu bisubizo byiza yaguhaga iteka yakuremaga agatima iteka yagukomezaga atya ati kabeho neza kabura icyago kabeho neza karama iwanjye kabure byose keretse ibyiza uti kabaho rwose umbuze amahwemo. Inosa rusa abandi iteka uzamukunde urwo wamubwiye uramuhuza umuhuze abandi uramuhe byose akwiye inosa nawe urakunda uwawe mukomeze byose musibe ibibi musohoze ibyo Efeso 5:2 2:5. Yari njye ugukunda mu bantu urwo rurambye munezeze Imana n'abantu ndabakunda. Ni umwari uriboye asobetse ubwuzu bwiza ubwira umurava bwitonzi iryijigije ryitabuye umucyo. Indoro nziza imuranga mvugo nseko butwari bihuruza benshi beza iryijigije ryitabuye umucyo. Asiba guhemuka yizihiye umutware ngo rukundo urwo rutazima iryijigije ryitabuye umucyo. Umuhamirizo hirya hino dushima umwari wuje ubutwari uwasigasiye ubusugi iryijigije ryitabuye umucyo. Mu mitego mutindi yashibukaga mu basore bisumizi baroraga basibanira ubwiza bw'iki kirezi iryijigije ryitabuye umucyo. Birahiraga iki kirezi kirize bose basibana yarinze rukundo ahamana bupfura iryijigije ryitabuye umucyo. Ntiyabaye muvugaburimi ntiyahemukiye urukundo uru rutahwemaga kumusabira iryijigije ryitabuye umucyo. Ipfundo ry'ubuzima bwanyu nzira nziza iryoshye mvuze ko mutariho sinabanyometse ntimwariho n'impamo nibwo muhamye ibi bihamye ibiri ntenya zishyitse ubu rushyizwe mu byimbo. Ubu ubayeho inosa uramwujuje irage mushyitse mwembi bitavugwa ko iyi ntambwe muteye ije kuzuza izo mufitanye bimwe twabonaga tugashidikanya nibyo bisohoye aha turi. Genda iwe karabo keza ukunda ushime gihozo cyiza ugende urata imihana yose ko wamubonye ubaruta bose uyu ugutera kunezerwa musore ugutera akanyamuneza nimubarebe uko bizihiwe. Agenda iwe kanyana keza, yarakurebye aragusubira, utambutse arahindukira gushima neza ati: "Dore umukobwa utagira uko asa, w'imico myiza izira ikizinga, ukwiye inosa umusore utiziringa." Agenda iwe mu mararungu, utahe iwe hazira irungu, mwibanire mu bukungu bw'imitima yombi izira agakungu, mukungahare mugwize, mubyare mwaguke mugwire. Mu dutoma twiza twawe tumwe numvaga umuyagira, mu tugambo tunyuze yombi dusobetse urukundo wamubwiraga, twatumaga nsenga iteka ngo mube umwe. Irage ntuvuge? Wagiraga uti: "Kabeho musore uzira gusumbwa, kabeho turamire mu rukundo, njye ngukunde urudakumirwa, kabeho munezero uzira ubusembwa, kabeho ubereye njye ugukunda. Tuza tubane iteka, nkurerere nshire agahinda, nkundwe nawe nkeshe ubumuntu." Mu bisubizo byiza yaguhaga iteka yakuremaga agatima, iteka yagukomezaga atya ati: "Kabeho neza kabura icyago, kabeho neza karama iwanjye, kabure byose keretse ibyiza." Uti: "Kabaho rwose umbuze amahwemo." Inosa rusa abandi iteka uzamukunde urwo.